itangazo rya Minisiteri y'Ibikorwa Remezo ryerekeranye n'amabwiriza n'ingamba bivuguruye bijyanye no gutwara abantu n'ibintu mu buryo bwa rusange mu Mujyi wa Kigali. Hagamijwe kugabanya igihe abantu bamara bategereje imodoka zitwara abantu mu buryo bwa rusange muri gare no ku byapa mu Mujyi wa Kigali, ingamba zikurikira zizatangira gushyirwa mu bikorwa uhereye kuwa 15 Ukuboza 2023. Ingamba ya mbere, sosiyete, ishyirahamwe cyangwa umuntu ku giti cye ufite bisi imwe cyangwa nyinshi yujuje ibisabwa byo gutwara abantu mu buryo bwa rusange mu Mujyi wa Kigali azemerwa gutwara abantu amaze guhabwa icyemezo cya RURA. Ingamba ya kabiri, abahawe icyemezo kibemera gutwara abantu mu buryo bwa rusange mu Mujyi wa Kigali bazakorera mu mihora cyangwa koridoro igizwe n'imihanda itandukanye. Buri muhanda uzaba uriho nibura abatanga iyo serivisi babiri. Ingamba ya gatatu, bisi zemerewe gutwara abantu mu buryo bwa rusange mu Mujyi wa Kigali ni zifite nibura imyanya 29. Ingamba ya kane, bisi nini zitwara abagenzi 70 cyangwa barenga nizo zizahabwa iya mbere ku mihanda minini kugira ngo hanozwe serivisi ihabwa abagenzi. Ingamba ya gatanu, bisi zemerewe gutwara abantu mu buryo bwa rusange mu Mujyi wa Kigali ni zitarengeje imyaka 15 kuzisanzwe mu gihugu n'imyaka 5 kuzinjizwa mu gihugu zije mu gutwara abantu mu buryo bwa rusange mu Mujyi wa Kigali. Ingamba ya gatandatu, umuntu ushaka gutumiza bisi zizakoreshwa mu gutwara abantu ku buryo bwa rusange mu Mujyi wa Kigali asabwe kwegera RURA kugira ngo irebe ko yujuje ibisabwa mbere y'uko ayitumiza cyangwa se ayigura. Ingamba ya karindwi, bisi zikoreshwa mu gutwara abantu mu buryo bwa rusange zigomba kuba zifite uburyo bwo kwishyura hadakoreshejwe amafaranga yo mu ntoki, kandi ubwo buryo bushobora gukorana n'ubundi buri ku zindi modoka zisize ibara ry'ubururu n'umweru kuzikoresha mazutu cyangwa icyatsi kibisi n'umweru kuzikoreshwa n'amashanyarazi. Ingamba ya munani, icyemezo cyo gutwara abantu gifite agaciro k'imyaka 5 gashobora kongerwa. Ingamba ya cyenda, gukurikirana ibikorwa byo gutwara abantu mu buryo bwa rusange bizakorwa n'ishami rishinzwe gutwara abantu n'ibintu mu Mujyi wa Kigali. Mu rwego rwo kunoza serivisi zo gutwara abantu n'ibintu mu buryo bwa rusange mu Mujyi wa Kigali, guverinoma yafashije mu kugura imodoka 200. 100 muri zo zizagera I Kigali bitarenze ukwezi k'Ugushyingo 2023, mu gihe izindi 100 zizagera I Kigali mu kwezi kwa Mutarama 2024. Guverinoma yakuyeho imisoro inorohereza mu kubona ingwate ku nguzanyo ku buryo abazashaka kuzikoresha bazazihabwa mu buryo buhendutse. Abantu bashaka gukora umwuga wo gutwara abantu ku buryo bwa rusange bashobora kugura izo bisi bakoresheje amafaranga bishyura ako kanya cyangwa bagakorana na banki bihitiyemo. Abazikeneye bakwegera RURA bakuzuza ifishi ibemera ko bazahabwa icyemezo cyo gutanga iyo serivisi mu Mujyi wa Kigali. Nta muntu cyangwa ikigo kizemererwa kugura bisi zirenze 20 kuri bisi 100 za mbere. Kwakira ubusabe bw'abashaka kugura bisi bizahagarara ku itariki ya 8/12/2023. Ni itangazo ryasohotse kuri uyu munsi wa 28/11/2023 rikaba ryasinyweho na Minisitiri w'Ibikorwa Remezo Dr. Jimmy Gasore.